Ndabasuhuje. Ikiganiro cy'uyu munsi ni igitekerezo cya ntubikwiriye n'iby'abakanaka. Igitekerezo tutitaho gihishe kure mu mutwe wacu gituma nta mpinduka iba mu buzima bwacu ngo dutere imbere. Nk'uko nayo basezeranyije muri Life y'icyumweru cyashize, navuze yuko uyu munsi nza gutegura iki kiganiro kikaza kudufasha twe bakuze, ariko cyane cyane njyewe. Mu by'ukuri iki kiganiro nifuzaga ko gifasha cyane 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 wa mutegarugori cyangwa se wa mugabo w'agaciro cyangwa se wa mudamu, wa mukobwa wibarutse akaba ari wenyine, ariko muri makeya wa muntu uwo ari we wese ushobora kuba afite abana bakiri batoya mu rugo. Iki kiganiro ndakwinginze wowe uza kureba iyi live ngo uhite uyisangiza mugenzi wawe, ngo wihe uburenganzira bwo kuyisangiza wa wundi uwo ari we wese uzi ufite abana bakiri batoya mu rugo, ku buryo mu myaka iri imbere tuzaba dufite abana bari mu myaka yacu ariko badafite ibibazo nk'ibyo tugendana mu buzima bwacu, badafite ibibazo bitewe n'ibyo ubwonko bwabo bwabitse. Kuri wowe mushyashya rero ngomba kubanza kwivuga. Njye banyise Yvette Ingabe Umwari. Ni njyewe uhagarariye izi mbuga uri uw'agaciro, ni njye uzicigatiye. Akaba ari imbuga zikorera mu rukundo, mu mbaraga z'urukundo, mu mbaraga zisana, mu mbaraga zunga, mu mbaraga zifasha, mu mbaraga zihumuriza, mu mbaraga zirema igishya cyihariye, nk'uko nawe uzarema igishya cyihariye cyangwa se muri makeya urema igishya cyihariye. Ndakwakiriye rero ahangaha muri twebwe, njye ndi umuterambaraga w'Umunyarwandakazi, ariko ku rundi ruhande ntanga na none ibiganiro n'inyigisho bifasha cyane cyane abari mu shako rwangiza. Nkaba ndi umutwara rumuri, umujyanama kandi umujyanama kandi n'umuterambaraga kuri bo. Munyihanganire gatoya, uyu munsi mfite ni ukuva n'icyumweru gishize mfite mu muhogo hagize humagaye. Humagaye rwose. Munyihanganire gatoya. Nshuti zanjye, abagaciro, bagabo b'agaciro, bategarugori b'agaciro b'Abanyarwandakazi, aho wakuriye hose, uwakureze wa wundi wakureze, yaba ari wa wundi wakwibarutse, yaba ari wa wundi wasimbuye ababyeyi bawe abakwibarutse, nta kuntu atakoze mu buryo bwe, mu bumenyi yari afite, mu bushobozi yari afite, ngo aguhe ibyo yabonaga kuri we bigukwiye, ngo uzavemo uyu mugore w'agaciro, ngo uzavemo uyu mugabo w'agaciro uri we kugeza uyu munota. Ariko hagati aho muri twebwe hari abakuze biyumva ukundi, hari abakuze bumva badahagije, nubwo bwose abo babareze bari ababyeyi, nubwo bwose abo babareze mbese basimbuye ababyeyi babo bakabaha ubwo burere bwose, ariko hari abakuze muri twebwe bumva mu by'ukuri batari okay, bumva badahagije, mu mutwe harimo simbikwiriye n'iby'akanaka. Kugira ngo nzakundwe, kugira ngo nakirwe n'uyu wandeze, kugira ngo nzakundwe nakirwe n'uyu mubyeyi, ngomba kuba umuntu namwita ngo iki, uri parfait cyangwa umuntu uri parfaite. Mu bisobanuye mu Kinyarwanda, hari igihe mbura, mujye munyihangana, hari igihe mbura amagambo, mbese
y'Ikinyarwanda kubera indimi zitandukanye zindi mu mutwe, kandi mpora mpinduranya buri munota buri munota, amagambo agenda mbese ambana muri make ambana mbese y'Ikinyarwanda ngenda nyabura nagenda simbuza muri bino biganiro, ariko nizere yuko mubasha kubyumva. Nubwo bwose ikiganiro mbese ururimi rw'Ikinyarwanda ari ururimi njye ubwanjye nisangamo wese mvuga nkumva ndi njye ukondi, kandi arirwo rurimi nzakomeza gukoreramo kuri izi mbuga. Rwose mujye munyihanganira, nizere yuko mubasha kugira kubisobanukirwa. Sinje hano kwigisha indimi njyewe, nje hano gufasha, nje hano gusangiza, munuze mu rurimi rugenda ruvangitiranyije n'izindi ndimi. Nubwo namwe ubwanyu aho muri aho ngaho mu Rwanda mbona yuko mugenda muvuka ikinyarwanda kituzuye, mugenda muvangitanya n'indimi, byose nta kibazo, twiyakiriye uko turi cyangwa nuko twumvikana. Voilà. Kugira ngo nzakundwe nakirwe n'umubyeyi cyangwa nakirwe na wa wundi wandeze, ngomba kuba umuntu parfait, ngomba gutanga. Igitangaje nuko umuntu muzitegereze neza, wa muntu utanga ntago muri makeya aba ari umuntu wize kwakirwa, muri makeya abatanga yanagira ni hari n'abandi bagize intuzi batagize nabyita ngo kibakuriye noneho ahantu babumvisha yuko bagomba kwakira. Kwakira ni ukuvuga bagomba kwiga gutanga, ariko batagomba kwakira. Iyo utabasha kwakira ugomba kumenya yuko udashobora n'iki no guhabwa. Ibi ni iki kibazo cyo mbese iki gitekerezo ngo singomba kwakira ahubwo ngomba gutanga. Iki gitekerezo nzakivugaho mu minsi iri imbere, kuko ni igitekerezo nacyo kigira na kitangwa iki kibera umuntu umupaka wo kugera kuki, wo kugera ku bukungu, wo kugera kuki, wo kugera ku mafaranga. Ibyo ni ibintu rero nzavuga nabyo mu minsi iri imbere. Kugira ngo nzakirwe nzakundwe n'umubyeyi, ngomba gukora ibyo bintu byose. Ngomba kuba parfait, ngomba kuba wa muntu uhora atanga, kugira ngo wa mubyeyi wanjye azabashe kunyakira, cyangwa wa wundi wandeze azabashe kunyakira, abashe muri makeya kunkunda. Mu buryo rero tutitayeho, ibi bikurikirana umuntu mu bice bitandukanye by'ubuzima. Ugasanga muri makeya umuntu yarakuze, muri makeya umuntu ni umutegarugori nkanjye cyangwa ni umugabo w'agaciro nkawe, ariko wareba imikorere ye ugasanga imikorere ye ari gusubiza wa mubyeyi, ugasanga imikorere ye ntabwo ari kuyikora kuri ubu, ari aha ngaha asubiza ibyifuzo bye, agenda atera intambwe agana kucyo yifuza, ahubwo ukabona imikorere ye ari gukora mu buryo asubiza wa mubyeyi. Ibi ni ibintu muri makeya bitangira mu bwana bw'umuntu, aho umubyeyi atabashije guha komplima umwana, atabashije gushima umwana, mumbabarire mwohereze i life ba bandi bagenzi banyu bafite abana baze bicare gatoya. Kuko no mu gihe cya Noheli ibintu hari nuze, hari ibintu uri gutegura, nzabwira ababyeyi, nzabwira buri muntu wari wese ufite umwana mu rugo. Ibintu bitangira mu by'ukuri byo kumva yuko nza mbese kugira ngo nzakundwe na wa wundi wandeze nakirwe n'uyu mubyeyi, ngomba kuba parfait, ngomba muri makeya kugira guhora mbese guhora nkora kugira ngo azabashe kunyakira, ngomba gutanga cyane kugira ngo azabashe kunyakira. Ni ibintu bitangira mu bwana bw'umuntu, hahandi umwana
akiri mutoya atabashije kugira guhabwa komprima ngaho muri makeya umwana aje imbere yawe ategereza aje kaje kiyambariye uko kwiyumva kaje gasa uko kwiyumva agategereje kukabwira kati mwana wanje urasa neza mwana wanje ura akikanguka mwana wanje uri mwiza ibyo umubyeyi ntabashe kubibona cyangwa se mwana wanje usanyi birote wabonye angahe ku ishuri reka turebe oh mwana wanje ni byiza ko wagerageje aho kugira ngo ukore ibyo ngibyo umwana ukaba umuhaye ibihano aho kugira ngo kakana kaje kiyambariye kwa kundi cyangwa imyenda katose kaje mbese gaseka kishimye gatekereza yuko ari surprise kuri wowe ugiye guhita ukishimira ukakabwira uti wobe gukuntu usa neza mwana wanjye ibyo ni ibiki wakoze none uyu munsi wabaye princess cyangwa uri umwami wo mu kihe gihugu ahubwo aho kugira ngo ibyo byose uhite ubikora ugahita ukubita cyangwa ugahita usa nkaho ibyo bintu utabibonye kandi kumwana umwana we abayumva yuko aje kukwereka ibintu by'igitangaza kukwiyereka ategereje kugiye kumubwira oh urasa neza oh wabikoze neza oh ni byiza wagerageje oh uraberewe ibyo byose aho ngaho umuntu twebwe muri iyi myaka yacu n'abadukuriye hari abari muri twebwe benshi bategeze bumva na rimwe cyangwa kenshi umubyeyi wababwira turi mwiza kibondo cyanjye nubwo uri iki uramuzi ko umwana wawe wamubyari ikimuga uramubona ko amugaye afite adafite imikorere yo mu rwego rwo hejuru we nk'umubyeyi uteke mbese rw'abana bari mu ntuze bari mu myaka ye urabona ubwo bumuga bwe ntagushobora kumufata nk'umuhobere ngo umubwire uri mwiza kibondo cyanjye ndagukunda uraberewe uyu munsi hari benshi muri twebwe ibyo bintu batigeze babibona bakuriye ahantu nkaho ngaho ahantu badaha umwana amakomprima kandi ibi bintu ari ibintu umwana akeneye mu bwana bwe akiri mutoya bizamuha icyizere bizamuha nabyita ngo iki kunezerwa n'ikiremwa cyiza aricyo benshi muri twe ntibabonye ibyo byose cyangwa hari bimwe babonye ibindi ntibabibona buri wese kuri dogre zitandukanye buri wese naho yakuriye hari batagize amahirwe yo kubona umuntu bari iruhande ushobora kubabwira uti mwana wanjye uri mwiza mwana wanjye wagerageje ni byiza ngwino noneho ngusobanurire mbese ibyo utumva mbigusobanurire mwana wanjye ni ibiki utumva ngwino bikorewe mu rukundo bikorewe mu gusabana bikorewe mu mbaraga zituje bikorewe mu buryo busana ngo umuzane iruhande hari abantu benshi batabibona none bagakurira aho hantu igihe kirekire bategeze bagira n'amahirwe yo kuva aho hantu ngo bajye ahandi hantu mbese bamare nk'igihe runaka hari umwuka mwiza hari wa muntu ushobora kubabona ngo abone icyiza kibariho ngo abone mbese nabyita ngo iki ubwo bwiza bwabo babwire ubwo butwari bwabo ashobore kubabwira abo bantu bagakomeza noneho bakuriye aho bakomeza bakuriye kuri uwo muntu ubarera wafashe mbese umwanya w'ababyeyi wabo cyangwa kuri uwo mubyeyi uri aho ngaho unegrija umwana we cyangwa kuri uwo mubyeyi uri aho ngaho umwana yereka aza asanga undi akamusunika ukabona umubyeyi yibereye mu bindi bintu hari abantu benshi muri twebwe bakuriye aho hantu igihe kinini kandi muri abo ngabo harimo n'abantu bari abana bari sensible kuko hari abana mbese bari sensible ku kantu gatoya
kukantu gatoya kakazaba gumamo igihe kinini niyo bazavanwa aho ngaho. Muri twebwe rero hari abantu abana bari sensible kurusha abandi, hari na ba abandi mu by'ukuri bagize bakomeje kuguma aho ngaho igihe kirekire kugeza aho mu mutwe wabo hahita haza ntabwo ndi mwiza bihagije, ntabwo nkwiye. Wabikoze kenshi, umwana aza gusanga ugiye mu bindi cyangwa uramunegrija, umwana wenda si yari uwawe, yari uwa kanaka wifuje kumurerera ariko wibagirwa cyangwa ntiwamenye yuko washoboraga kumubwira uburyo ari mwiza, yuko washoboraga kumubwira uburyo asa neza, mbese yuko washoboraga kumubwira ibyo yakoze uburyo ari bwiza, uburyo washoboraga kumubwira yuko aho yakosheje wabibonye nta kibazo ejo ushobora kuzabikora neza, ndakwerekera uko bimeze, uri mwiza, urahagije. Abo bantu batabonye ibyo ngibyo mu mutwe wabo bagenda bakura bafite mu mutwe igitekerezo kivuga kiti ntabwo mpagije kandi nta nubwo ndi mwiza bihagije. Ntabwo mpagije kandi sindi mwiza bihagije ni igitekerezo cyiza kikibika mu mwana utagaragara, wa mwana washyize ku ruhande udashimwa utagaragara mu muryango, cyiza kikibika ahangaha mu mutwe, noneho we agatangira gukora ati kugira ngo nkundwe ngiye nkundwe na n'uyu mubyeyi ndi iruhande, kugira ngo nkundwe abashe kumbona, noneho njyewe ngiye gutanga cyane, noneho njyewe ngiye kujya muri mode yo kujya gushimisha, ngiye kumukorera ibintu byose ashaka bishobora kumunezeza, kugira ngo noneho njyewe mbashe kugaragara nk'umwana, kugira ngo noneho nanjye abashe kunshima, kugira ngo noneho nanjye mbashe kubona place muri uyu muryango narerewemo, muri uyu muryango ndimo, mbashe noneho gushimwa, mbashe noneho gufashwa, noneho nanjye ikintu ngiye gukora nuko ngiye kuzajya nkora ibyo ashaka byose, ibyifuzo bye nkabisubiza njyewe ntiyibagirwa. Cyangwa se ngiye gukora uko bya uko bagita ngo iki uko bwabaga, ngiye kuba umuntu umwana uri parfait cyangwa uri parfaite mu bandi bana muri uyu muryango ndi kurererwamo, niko mu mutwe bita biza, ngiye kuba wa mwana uri parfait cyangwa uri parfaite muri uyu muryango ndi kurererwamo, ndetse yewe nge no mu marushanwa n'aba bana turi kurererwa hamwe, kugira ngo wa mubyeyi, kugira ngo uyu muntu wasimbuye umubyeyi wandeze azabashe nanjye kuma ya makomprima, azabashe kumfasha, azabashe kuma place muri uyu muryango. Igitangaje cy'uyu muntu cy'uyu mwana uba ushaka kuba parfait cyangwa parfaite mu munuze mu muryango, nuko akura afite ikintu ari nabyita ngo iki ari exigeant, ari wa muntu mu by'ukuri ushaka ko ibintu byose n'ubu tuvuge n'urugero ndu uwo mwana njyewe Yvette
ndakuze ndu uwo mwana wakuze gutyo muri nge ndumva yuko ngomba ku umuntu uri perfect ni ukuvuga yuko ngi ahantu munuze mu aho ndi hose abandi ruhande bose bagomba gukora mu buryo shaka bagomba gukora ibyo shaka kandi ibyo bintu bibakabinoza niyo babinojeje bashaka ko bakora do plus kurenza abo bantu nzi neza yuko hari ahantu mubazi aba ni abantu kubakoresha muri entreprise ni ibintu by'agaciro mu rwego rwo hejuru kuko aba ari umukozi witanga agakora n'ibyo yakoze akashaka kubinoza kurushaho ku buryo wowe nk'umukoresha mbese unezerwa ariko munuze mu yindi domaine munuze ya relation mbese tuvuge nabyita ngo iki niba ari umuntu ufite umugore cyangwa ari umuntu ufite umugabo iyo domaine nibigenda kuko aba ari wa muntu iyo yinjiye mu nzu abantu ntibahumeka no kwinjira akontrola ahantu abakontrola ibiraha ngaha niba intebe irimeze gutya igomba gukomeza iri mu mwanya wayo niba ihengetse gatoya hoya igomba guhitengeka ni ibiyiko biri hano byagiye kurundi ruhande bigomba kuba biri muri uru ruhande niba inzu isukuye ntabwo isukuye neza mugomba kongera kuyisukura mumaze kuyisukura noneho mujye mu busitani mubikore mbese icyo kintu cya exigence kimurimo ni projection mbese ni projection y'abakora muri makeya niwe biba muri makeya niwe babireba si ndi kubivuga gutya kugira ngo abari abazo umuntu bamuri iruhande babashe kumwakira basobanukirwe akabazo afite be guhita bamuhunga kuko muri iyi minsi iri kuza ya Noheli n'ubunani ni za vacances vacances ni ukuvuga ko uwo muntu uzaba umuri iruhande ntuzaba noneho ushobora kujya ku kazi ujye gukora muzaba muri kumwe mu nzu ndabizi neza ko hari bamwe muri twebwe izi vacances aho kugira ngo bishime banezerwe bishime ko bagiye kugira vacances na famiye ahubwo ari kuvuga ati ye baba wese vacances zizarangira ryari ndi iruhande rw'uyu muntu none wo stress ye nta muntu uzayikira si nge uzarota akazi gatangiye nakubwira nti tuzaho gatoya cyangwa ati si nge uzarota uyu muntu turangizanyije umwaka utaha nkiciraho nakubwira nti tuzaho gatoya uyu muntu mwakire ko ari uw'agaciro uyu muntu mubone ko atari we wikoze gutyo uwo muntu wari ukwiye kubona ko iyo myitwarire iyo stress atera mu rugo mu by'ukuri nibwo buryo bwo gukoreramo bwo kugira ngo yize kuva ari mu bwana kugira ngo yiproteje kugira ngo abashe gukundwa na wa mubyeyi cyangwa wa wundi wa murezi na bundi buryo mu by'ukuri azi bwo gukoreramo mu by'ukuri ntiyari yakanguka mu by'ukuri nawe nuzicara niba akuri iruhande uzicara ukamubaza cyangwa ukumva mbese ukamubaza impamvu ukora gutyo impamvu adashobora kunezezwa birahagije ngo abe aleze yumva ko bigomba de plus bigomba mbese nta herezo ugomba abantu bagomba kuba ntabwo anezezwa nuko biri ahubwo yumva anezezwa nanone uzumva mu by'ukuri atabibona nk'ikibazo kubera iki kuko atazi ko afite ikibazo kubera iki kuko atazi mu by'ukuri ubundi buryo bwo gukoreramo niyo mpamvu nakubwira nti tuzaho gatoya iyi vacances hari ibiganiro bisasohoka
ibiganiro nabiteguye kugira ngo nawe umuri iruhande bizagufashe. Si ngombwa guhita ufata icyemezo cyo kuva kumuva iruha kugira ngo muri 2023 uyu muntu nzaba narangije nzamuva iruhande kuko antera stress. Kuko ndabizi koko umuntu nk'uwo kumuba iruhande ntabwo byoroshye, ariko tuzaho gatoya ubanze wumve life izashoka ijyanye mu by'ukuri n'abantu bameze gutya, kuko nawe si wowe wigize gutya. Uyu muntu uko nabivuze muri entreprise baramukunda, kuko ni igikoresho cyiza cyo gukoreshwa umuntu ushaka igihe cyose kunoza ibintu kurusha nanone. Nabyo ni iby'agaciro, ariko stress atahana mu rugo ni mu rwego rwo hejuru. Ni umuntu uhora utaka kenshi, ariko uko gutaka gutakira mu rugo ntabwo uzumva ataka ari mu kazi. No, arabihisha. Ntabwo ashobora gutaka ari mu kazi aba ari wa muntu ukora gutyo, ariko mu by'ukuri mw'imbere muri we ni umuntu utanezerewe, ni umuntu udatuje. Nawe ubwe na icyo ikibazo afite ntabwo agisobanukiwe. Atroprise biragenda mu mibanire ntabwo bigenda neza. Kubera iki? Kubera ubwo buryo yize bwo gukoreramo akiri aho hantu, atageze ahabwa amakompurima, atageze abasha kugaragara, batageze amubwira uburyo ari ikiremwa bwiza, batageze amubwira uburyo ki aberewe. Nshuti zanjye, hari ikindi kintu nifuza kubabwira. Mwari mwabona cyangwa muri mwebwe, biranashoboka ko hari benshi bakuriye ahantu kandi na benshi bacyakurira. Ikosa ritoya ni urahanwa. Wishe itegeko y'aho hantu muri uwo muryango uri gukoreramo ni urahanwa. Wakoze nabi bikarengaho, ni amabombo ubona, ni aka kantu gatoya tw'abana bashukisha abana ubona. Hakiyongeraho nanone ikindi kintu kivuga amakosa umuntu ntajya mu ijuru. Mu by'ukuri ibi bintu biri muri benshi muri twe byatwibitsemo, kandi benshi muri twebwe barabigendana, kandi abari gukura ubu ngubu ibi bintu barabigendana. Sinzi niba mujya mubasha kwitegereza ngo murebe uburyo gatoya umuntu akoza agakosa gatoya gatoya, mujye mureba ku mbuga gatoya cyane ni urahanwa. Kiriya gitekerezo ntago ari ikintu cyiza gutya, ni ikintu n'ubundi umuntu kuva na mbere aba yaramenyereye, ni ikintu n'ubundi kuva na mbere aba yara mbese yaratojwe aho ngaho aho hantu yakuriye. Ibi bintu rero ni ukuvuga ko bitwibitsemo ku buryo nta muntu uturi iruhande aho kugira ngo mbese tugere ku byo twifuza, dutsinde, tugere ku byiza, ahubwo twe ubwacu turihana. Turihana. Kubera iki? Kubera ibi bitekerezo. Kubera iki? Kubera gukurira ahantu agakosa gatoya arahanwa. Yishe itegeko agategeko k'aha hantu mu bwana
n'ugwitwarwa na bindi bindi na no kukwicaza ngo ngo bagira ikindi kintu bakubese abibiganiro hagati n'abakurera hoye ibintu byose ni urahanwa kandi nanone ikirenzeho nanone nuko urahanwa ariko abandi bana bagenzi bawe barahabwa iki barahabwa utubombo barahabwa ibintu byiza inkurikizi zabyo nuko uwo muntu agenda akura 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 agakora ku buryo ari ubukungu ari iryo terambere we ubwe yihana we ubwe yisabota ntabigereho ibintu sinabyinjiramo cyane we nzagenda byinshi ngenda ntanga duke dukeya mu minsi iri imbere simbyinjiramo cyane ariko kuba umuntu adashobora gutera imbere adashobora mbese umu ikintu runaka ugikoresha iki ntashobore kugikoresha ntabwo muri makeya n'ibintu biba byaratangiriye muki mu bwana we muri makeya agendana mu mutwe agendana mu mutwe ku buryo bikora mbese bikora imyitwarire ye ubwe imubuza noneho kwakira bwa bukungu kwakira ryaterambere ahubwo we akisabota ahubwo we muri makeya akihana ibi bintu ni ibintu wenda mudashobora guhita mwumva uyu mwanya ariko bifitanye isano no mu bwana bwacu aho habaye ikintu kivuga kiti agakosa gatoya urahanwa nukuvuga dukora kuri cya gitekerezo bitubikwiriye n'ibya kanaka kuko ntari mwiza bihagije ngiye gukora ingiro ya simbikwiriye nizere yuko mubasha kubyumva agakosa gatoya ndarambitse n'ibya kanaka simbikwiriye kuki kuko ndahagije agakosa gatoya ndarambitse n'ibya kanaka simbikwiriye kubera iki kuko ndahagije byaraturutse ahagana hehe ikosa rito ndaguhana wisha agategeko urahanwa wakoze nabi nabomba ubona abandi bose turazibaha ubwo ari ibyo ngibyo nanjye ndakuze ndakuze mu buryo nitayeho agakosa gatoya nkoze mu murimo runaka niyemeje ndarambitse n'ibya kanaka bose babonye amabombo simbikwiriye bose babonye abandi bose barabahaye oya nge si ibyanjye kuki kuko ndahagije mukanguke shuti zanjye ibi bintu byose byaravuye mu bwana bwacu ku myaka ufite uko waba uri kose aho waba uri hose shimira amateka yawe ufite uburenganzira bwo gukora amateka mashyashya uri umugabo w'agaciro uri umugore w'agaciro urakora ubuzima mu kuri kwawe nukora ubuzima usubiza ibyifuzo by'abakureze uri ubu ngubu ntabwo ukiri umwana icyo gitekerezo kiri mu bwonko bwawe ni igitekerezo cyiza cyane cyakoze imyitwarire kugeza uyu munota
yo kugukingira ayo mateka yawe ni igice cyawe cy'ubuzima cyakugize ukuri ubu ngubu uyu munota nukiri wa mugabo w'agaciro abandi bahabombo ngo we bakwime urubu kuri uyu munota uri umugore w'agaciro nta mubyeyi cyangwa wa wundi wakureze ukuri iruhande ngo ukore ikosa ritoya ngo agukubite urushyi cyangwa guhane nta kintu muvugane iyegere wibwize ukuri ubashe kwiha ibyo utahawe ukomeze ubuzima iyegere wumve icyifuzo cya roho yawe urenge ubwo bwoba cya gitekerezo wakuriyeho uzi uko ugomba kubigenza ujye kureba life zashize nabivuzemo uko umuntu abigenza mbese kugira ngo are iyo afite imitekerereze mu mutwe we ibitsemo kandi abona koko imikorere ituma agira blocage nudahinduka urubyaro rwawe narwo ruzagira ibibazo nk'ibyo ufite ubu ngubu nubasha gusobanukirwa imikorere ukoreraho igitekerezo cyihishe inyuma icyo ari cyo ukabasha kugisobanukirwa icyo gihe uzaba hari ipfunduye ku rubyaro rwawe rukuri iruhande mu minsi iri imbere hari imitekerereze ibiri mu muntu iba igomba gusubiza umuntu inyuma ikamusubiza mu bwana bwe atihaye uburenganzira bwo gusubirayo gatoya ngo asobanukirwe iyo mitekerereze ikazakurikira generation zose abantu bose bo muri famiye ugasanga abantu generation iyi niyi igenda igira blocage zimwe bishatse kuvuga yuko wowe uza kubona iyi life ukisanga mbese wibona uri uwo mwana mu bwana bwe wagize wabaye ahantu hameze gutyo wakuriye ahantu hameze gutyo iruhande abakureze bakaba bameze gutyo usubira inyuma mu bwana bwawe urebe iyo imitekerereze mbese wakoreyeho ituma ukora ibikorwa runaka bituma wumva umerewe gutya kandi bituma ugira blocage imeze gutya ahasigaye wige noneho gukorera mu bundi buryo ahasigaye noneho ukurikire roho yawe ahasigaye noneho wige kumva ya roho yawe uburyo yifuza ko noneho ukoreramo kuko yo ntabwo ishobora na rimwe kukubeshya kuko yo ntabwo izaguta kuko murumwe kuko yo ijwi iturukamo ni ijwi ry'ukuri ridashobora kukujyana ibumoso cyangwa iburyo shuti zanjye mubyeyi w'agaciro ihaguha umwana wawe komprima igaguha wa wundi
kure rutaru wawe komprima ongera ube wa mubyeyi ugaruka mu muryango ongera ube wa mubyeyi ufite ukutwi kumva gatoya ongera ube wa mubyeyi ufite amaso areba ashobora kureba umwana gatoya ibyo ari gukora maze ubashe kubwira wa mwana uti kibondo cyane ndagukunda wakoze neza uraberewe uri mwiza akibyuka igakubwira umwana wawe akibyuka akiva mu buriri umurureho umubwira uti kibondo cyange uri mwiza uzarebe aho iryo jambo rizamugeza ntabwo azaba ategereje ba bantu bakunuza ku muhanda bagaze bamutegereje bo hanze bazajya kumubwira ko ari mwiza nkomeje hano nagira natinda nkabatinza cyane hari ibiganiro muri make ndi gutegura byo mu gihe cya Noheli babyeyi ndabatumiye ni ikiganiro nonone kizaza kireba iki kireba umwana kuko igihe cya Noheli ni igihe muri make abantu benshi bazaba batuje bari mu rugo namwe bari iruhande rwa wa wundi rwose uba wegzija ibintu ndabatumiye mu gihe cya Noheli mbafitiye ikiganiro sinzi niba natanze ibyo nagombaga gutanga bihagije ariko kuri njyewe birahagije ibindi byose nzabivuga mu minsi ikurikira kora ubuzima ubukore usubiza ibyifuzo byawe atari ugusubiza ibyifuzo by'uwakureze kuko ntabwo ukiri umwana uri umugore w'agaciro n'umugabo w'agaciro ndabakunda cyane mugire umunsi mwiza mukomeze kwitegura iminsi mikuru neza mbifurije ibihe byiza byituze n'ubushyuhe mugende mufubere ubwo tuzabonana icyumweru gitaha saa cyenda zo mu Rwanda ni saa munani saha ngaha funguye amaboko yombi mbashe kugufata ikiganza maze weme ubashe kuba uwo ugomba kuba we naho mu kiganiro kizakurikira mugire umunsi mwiza mwese ndabakunda.